twongeye kubaha ikaze bakunze Umuragwa Family TV. Twongeye kugaruka muri wa mwanya dura tukaganira. Tukaba twabahitemo ingingo abantu benshi muri buze gukunda kubera abenshi bamwaragiye mwifuza ko twayiganiraho mu biganiro byacu. Akaba ariyo mpamvu twazanye n'umutumirwa muri kone imbere ya kamera. Twatangira tumuha ikaze. Murakoze cyane. Abantu benshi rero bifuje ko twaganira kuri iyi ngingo. Ibaza ngo nukubera iki muri iki gihe usanga abakoresha benshi baba bumva abakoresha umukozi cyangwa uwo bitwa ko babereye boss bakamukoresha amasaha bakaba banageza muri amasaha ya extra cyangwa se y'umurengera, ariko nyamara igihe kiwe bakagitwara ariko ntibaze kugira ikintu bongera ku mushahara runaka baremeranije wenda muri kontra. Ugasanga urabaha igihe cyawe cyongera ku cyo mwemeranije ariko bo nta kintu bakugomba mu buryo wenda bw'amafaranga nk'inyishyu wenda y'icyo gihe cyawe baba bongereye ku gihe mwemeranije. Nukubera iki? Shaka kuniranya n'ababosi. Nge ntekereza rero ko impamvu abakoresha bagera muri iyo periode yo kuvuga ngo bakoreshe abakozi amasaha menshi nabifata mu buryo bubiri. Hari igihe nk'umukoresha intego aba yarihaye kugeraho abona hatabayeho gukora amasaha y'ikirenga zitagerwaho. Nta kintu rero cyabimufasha usibye kuvuga ngo amasaha yo gukora yiyongere. Akenshi nekeza ko nibyo bituma umukozi ashobora gukora amasaha y'umurengera kandi wenda muri kontra yiwe bitari birimo. Sinzi rero niba uko ngusubije ari cyo gisubizo washakaga cyangwa niba hari ukundi wabyatandaga. Okay, warutubwiye ko ubibona mu buryo bubiri, warutubwiye uburyo bumwe bwo narindindira ubundi bwa kabiri. Uyu buryo bubiri, uburyo bwa mbere nubwo ubwa kabiri nubwo nta bushakashatsi wenda mbifiteho byinshi ariko cyane cyane usanga nyine ari ukwikunda kw'abakoresha. Kuko niba mufitanye amasezerano bivuga ati muzajya mukora umunsi uyu kugeza uyu munsi uyu no hakazaho indi minsi itari mu masezerano, byakagombye kubaho mu bwumvikane bw'umukoresha n'umukozi. Ariko akenshi ntabwo bibaho, ahubwo abakoresha nyine bamwe na bamwe abenshi bagenda bitwaza ko akazi kabuze bakavuga ko nyine nutagakora nyine ugende. Nanjye rero kuko nshaka ka kazi nziyemeza nyine nkore bya bindi nubwo mba numva ntabihamanya n'umutima wanjye, ariko kubera ko nyine nshaka kugumana ka kazi nzabikora, ariko ntabwo bikora wishimye nubwo bikora. Aho ngaho ibyo bintu iyo ari ibintu bibaye byanze bikunze bituruka kuri boss ugomba kubishyira mu bikorwa ari umukozi. Yego. Hanyuma ndibaza abakozi benshi ibyo bintu ntago mpamya ko babyishimira. Ntago babyishimira gukoreshwa amasaha yongera kuyo baba baremererwe gukora, ku buryo hari n'igihe usanga babuze n'umwanya wo gukora wenda ibindi bintu byabo privé. Tuvuge bakabura n'umwanya wa social, bakabura umwanya wo kusura inshuti, bakabura umwanya uhagije wenda baha imiryango yabo, cyangwa se wenda bakabajya no mu bindi bintu by'ubuzima bwabo privé, ariko baba barageneye ya masaha yo kuva mu kazi. Hanyuma ya masaha yiwe barayafashe. Nta kintu uwo mukozi yagakwiye guhabwa wenda nk'ingurane y'uwo mwanya atarinze wenda yakumva ko ubwo boss abishatse bimeze nk'ari ukumuhatiriza agiye kubikora nawe ari ukumuhatiriza. Ntago icyo gihe ashobora wenda kugira umwanya wenda ya negosiyamo na boss wenda ku buryo bishobora kuba byagira ingaruka nziza wenda mu migendekere myiza wenda y'akazi. Ubundi ugendeye ku itegeko ry'umurimo, amasaha y'umurengera cyangwa se ya masaha arenze kuyo wemerewe yakagombye umukozi yakagombye kuyahemberwa. Ariko nakubwiye ko abakoresha benshi ntago babyitaho. Bora kubwira ngo kora nudakora abwo nyine akazi nta kushaka. Nko kuri ko ngewe nyine nshaka ka kazi na ya minsi ndayikora na ya masaha nyakore.
ariko mugendeye ku itegeko ry'umurimo ubundi amasaha arenze ayo mwemerewe yakagombye kwishyurwa. Ibyo bintu ku ruhande rw'abakozi kubera ko biba byatumye ajya muri mode yo gukora akazi atabyishimiye, kubera ko abakoresha benshi mpamya ko babikora batanabanje kubisaba abakozi, wenda ngo bumve niba babyemera cyangwa se wenda niba batabyemera, nyine bakahita babibamenyesha nk'aho ari umwanzuro deja bamaze gufata. Aho ngaho ntabwo bishobora gutera umusaruro mukeya mu gihe uri gukora ka kazi, kubera ko bari kubigukoresha kandi ntiwabishakaga, kandi urabizi neza ko ni igihe kiri kwiyongera ku cyo mwarumvikana. Ntibishobora gutera umusaruro muke kubera wenda mudu itari nziza iri mu bakozi barimo gukora ako kazi. Ntekereza ko aho byatanga umusaruro muke ni igihe, urabona sinabivuga gute, hariho igihe nyine umuntu aba ari mu kazi ariko no mu busanzwe agira navuga ngo analize zirenze, akaba ati none se uko n'ubundi nyine niba niyemeje gukora reka nkore n'ubundi, aho ngaho umukoresha ntabwo azahomba. Ariko hari igihe nk'umukozi ashaka kuvuga okay, ntabwo ashaka kumpa amafaranga ajyanye n'aya masaha arenze, none nanjye nzajya nzamuhagere, niba ngomba gukora nk'ibintu wenda bigomba kurangira mu masaha 2 cyangwa 3, nzajya mbikora birangira mu masaha 5 kuko n'ubundi nakoze. Icyo gihe rero urumva ko ku ruhande rw'umukoresha hari ibyo ari guhombamo, ko niba yashakaga ibintu mu masaha 2 akaba yibonye mu masaha 5, urumva ntabwo yungutse. Byari kuba byiza ko yaba umukoresha yaba umukozi bumvikana kuri cya kintu bagiye gukora, noneho ari wa mukozi akabikora yishimye, n'umukoresha akumva ko ari bubone umusaruro ushimishije. Ariko kuri ngewe numva ko muri cya gihe wiyemeje n'ubundi gukora bakagombye kubikora neza bikava mu nzira. Bivuze ngo nta mpamvu ubona umukozi ashobora wenda kuba yagaragaza umusaruro mukeya igihe yabasabwe gukora muri ayo masaha y'umurengera. Igihe wiyemeje gukora ugomba gukora nyine ugatanga umusaruro. Oya simbyumva nye nko kwiyemeza, kubera ko urumva babimubwira nk'ari umwanzuro bafashe. Ariko nyine niba ubundi arakubwira ati bikore cyangwa ubireke. Igihe rero wiyemeje kubikora wakagombye kubikora neza nyine umusaruro ukawutanga. Yego. Kuko n'ubundi se uramuhombya, nubikora nabi bigahomba n'urugero, n'ubundi kakazi uzakava kuko azahita homba, hanyuma akazi ukaveho. Ariko noneho wowe bikore ibyo umukoresha bashaka kugeraho bigerweho, wenda nyuma ushobora kwicara mukaganira ibyo bintu ntibizongere kugaruka. Ariko igihe byabaye kuko ntabwo biba buri munsi, ntabwo byashoboka. Nakubwiye ko ari nk'igihe hari nk'ibintu byihutirwa donc biza bifite urgence, no akabati mukora ibi nibi yewe n'amasaha niba mwataga saa 11 mwihangane mujye mutaha saa 2 cyangwa saa 3 n'urugero, niba mutari musanzwe mukora muri weekend na weekend mukore, ariko cya kintu kirangire. Kuko bari ibintu rero bidahoraho, nge mba numva nta mpamvu yo kuvuga ngo ugende ukore nabi ugwishemo mu boss kandi nyine ari uguhemba. Bivuze ko aho ngaho uko byagenda kose umukozi arasabwa gutanga umusaruro mwiza igihe azi neza ko ari mu kazi. Nyine igihe wiyemeje gukora akazi ujye ugakore neza rwose, utanga umusaruro. Urakoze cyane. Reka mbonereho nkwibariza ikibazo. Ni ikibazo cyo mu buzima busanzwe tugendeye ku makuru atamaze iminsi myinshi, amakuru amaze iminsi mikeya yishyirwa mu myanya kwa ministre muri guverinoma nshya igiyeho. Hari abaministre bari basanzwe muri guverinoma icyuye igihe bagarutse muri iyi ngiyi, navuga ko ari hafi ya bose, ariko hakaba hari n'umubare utari munini wa ministre bashya binjiye muri guverinoma. Narindi kugira ngo baze muri abo ministre bashya baje, watubwira ari abahe bahagarariye ministeri, ukanatubwira nabo baje basimbura. Ni ministeri 3 zahinduriwe abaministre, zagiyemo abaministre bashyashya.
ni minisiteri ya siporo, minisiteri y'ubucuruzi n'inganda na minisiteri y'abakozi ba leta n'umurimo, ariko amazina y'abo minisitiri ntago ndayafata kuko ni bashyashya. Mu bo basimbuye rero harimo Munyagaju Aurore Mimosa na yari muri minisiteri ya siporo, n'uwo bita Ngabitsinze wayoboraga minisiteri y'inganda n'ubucuruzi. Hanyuma muri Mifotrayo n'ubundi uwo minisitiri mushyashya yagiyemo, n'ubundi nta minisitiri wari urimo yaraherutse kuvamo, uriya wari umaze igihe avuye muri minisiteri y'ibidukikije, hanyuma bamushyira muri minisiteri y'abakozi ba leta, Mujawamariya Jean d'Arc niwe wari uri muri minisiteri y'umurimo, ariko baza kumukuraho. Iyi guverinoma nshyashya rero yagiyeho n'ubundi iyo minisiteri nta minisitiri ifite. Amazina ntabwo nyibuka, baracyari bashyashya. Okay, hanyuma dusoza muri iyi guverinoma nshya yagiyeho, watubwira abaminisitiri mu bari bayisanzwemo bayigarutsemo, ukatubwira minisiteri zabo. Nka minisitiri w'umutekano w'imbere mu gihugu n'ubundi yari Dr Vincent Biruta, n'ubundi yasubiye muri iyo minisiteri. Hari minisitiri w'ububanyi n'amahanga Nduhungirehe Olivier, n'ubundi nawe yari muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga, barongera bayimusubizamo, nubwo we yari amazemo igihe gitoya, ndumva ari nk'ukwezi, kuko bamushyizeho kwiyamamaza bitari byatangira. Urumva rero ko we nubwo yamazemo nk'ukwezi kumwe, ariko barongera mugirira icyizere bamusubiza muri iyo minisiteri. Hari minisiteri y'imari n'igenamigambi, nayo yasubiranye umuminisitiri wayo Yusufu Murangwa. Hari minisiteri y'ibidukikije, hari minisiteri y'ibidukikije yasubiyemo Uwamariya Valentine. Hari minisiteri y'ubuzima yasubiyemo Dr Sabe, nawe yayisubiyemo. Abaminisiteri hafi yose yagiye asubiramo abaminisitiri bayo, bari muri guverinoma yari icyuye igihe, abenshi baragarutse, nta n'abigeze bahindurirwa, kereka izo minisiteri 3 nakubwiye zabonye abaminisitiri bashyashya. Ndumva ari byo nabivugaho. Urakoze cyane. Ndumva hafi guverinoma yose ahubwo wari ugiye kuyitubwira, ariko nibyo kandi ubitubwiye neza rwose, urakoze cyane. Reka tubashimire bakunze Umuragwa Family TV. Ibiganiro nk'ibi ngibi nakagaruka, katunashimira umutumirwa. Murakoze cyane. Tubararikire gukurikira ibindi biganiro nk'ibi ngibi umunsi nanone nk'uyu nguyu. Turabashimiye cyane, murakoze.